igatuna ku mupaka w'u Rwanda na Uganda kugeza ubu ngubu uko byumvikana muri urusaku imirimo yo kubaka uyu mupaka urakomeje ariko ubusanzwe na ahantu hajyaga harangwa n'urujya n'uruza rw'abantu ibinyabiziga kugeza ubu rero urabona ko imodoka ziremereye nta ziri kwinjira uretse ko no kujya Uganda cyane ku banyarwanda babujijwe kujya Uganda ari abavayo ari abajyayo urabona ko muri rusange ibintu birasa naho bicecetse niba ariko nabivuga kubera ko ubutegetsi bw'u Rwanda bwahisemo kuba buhagaritse abanyarwanda kujya muri Uganda bavuga ko iyo bagezeyo bahohoterwa ni ukuvuga ngo rero haracyari guterana amagambo hazaba n'ibiganiro kugeza ubwo buriya hazagera hakaboneka igisubizo ku bibazo by'u Rwanda na Uganda ku mibanire itifashe neza